mani kinga vuba tujya kureba uriya mutipe tumufatiranye mani. Nabonye avuye kuzana akantu mu kabido kameze tumufatirana atarakoca kuri senga. Itarayitera ndagasa. Azi ibintu namukoreye iki? Yadanje neza warubu. Byari ubutwi hano ya muntu. Kandi yodo nguri. Tubura bo. Ntabwo babizi. Mani wa mulezi yaraducingiranye ari mara mama. Kugasubira ko ndaba ari danjera wajya nako kuwa. Kugashushe mani. Kambanze ni icumwa kurundi mwako nakiza. Ese mwese mwitwaje impamba. Ntabwo byarakomeye. Arinzi ko hitwaje. Ariko none naye nabizigamiye babikira umushyuhira. None ko wamucinze. Oya nuko ntabwo nababonye. Byo vuga yuko washukuye ariko byo byune. Dubyemera ko wafukuye. Kwica umwaka nicyo cyiza cya mbere ku isi. Agitse mu bwaka gashyuhira. Hadasiga. Wiga muri rumba rero ntabwo karashi. Urumva nawe urawufite uko mubona. Ndawufite. Iyi mamba rero burya wagira ngo twese twabiganye n'inama. Tutabitegura. Kandi ntabwo mbazi. Ntabwo nzi ni. Buri muntu wese agomba kwimenya. Ashanyota yarinyishe pe. Rero mbazi nagera icumwa ku. Yagiye wahereye. Tuzi ukinga. Kamara ni icumwa ku. Ntabwo nakinga. Uko mwari baganara. Ubwo wagezaga. Ngenege cyo nuko waje mu gasunika. Nyuko nuko Usakwindiza kujya nandi urya ibyanjye. Nanjye ntawe na. Kurya niyo diplome yanjye mfite buriya. Abagiye muri gake. Nese wo gusoje interuro. Ngareka turebe uwuki. Ntabwo nkiriki. Ahubwo wabeshya ngo nk'ihere. Uyu mugabo uziga muri urwego rwasabye. Wajyana ihembe ryashaje. Hanyuma se mwebwe muri mu ishuri. Twe ntabwo tubasha kunywa hano. Wasikaguriya kandi usiga unywa nk'amarira. Sika. Aho uyu mugabo agira inzu zikari n'amabere yadukingiranye.
reka ngende mukandebanya kuko njya kuvumba niwo uwo muri ngo nawe wabikuzimu uwo muri uracyaka ntabwo twabyibagiwe ntabwo ugeze umenamo amazi ufite inda wagira ngo ni icyumba cya salo ibisebe bitewe n'iki si ukujya kwiba ikigage bagugubita imirundi bakayica semane ubwo dupanga ukuntu tugiye kwishyurira kode mani none se wazanye ibintu byo kwishyura ntabwo mubipangira mu nzu yanjye byo gupangira amazi ntari ariko ibintu byo gusesereza ntabwo ari byiza ubundi ibintu ni ugufashanya icyaba cyiza wamvira erega ibintu ni ugufashanya umfashije wamvira aha wamvira mu nzu ukavana ari hanze ukambira no ku cyo kunywa ariko nawe kwa guhembwa kwawe kuyarya nabi n'abantu uzana mu nzu witindikiranya wakikodeshereje inzu y'abandi barayigutuye none se hanyuma wowe kiriya ni ikinago ubamo iriya ni isimu wabonye gushora ikana ese wowe uzashora inda kugeza ryari wese uzashora inda kugeza ryari ngambwira nawe igihe ubu se hano urimo ibi ngibi wabitumiweho agashyuhiro reka n'akabagabo mwaje kunsa cyamaje gutura twihanganire bose ntabwo bizongera ariko mwitongana ariko ibintu ni ugufashanya umfashije wamvira mu nzu waturwarije ko ndabarwarije uyu munsi amasaha hasi reka nkurureho umusomo wakira ako nizera ko utari wariye ntabwo nabwumva ndi kumwe wibuka zizi wenyine rekura reka turabazi mwana ariko mufite n'ingeso mbi ntabwo ntuzagaruke muri uru rugo ntimuzagaruke n'undi munsi gihanganira uyu munsi wonyine oya mufite inda nini murarengereye ariko se igihe twakururiye ibi bintu aho ntabwo ari ibishyimura ntabwo bishira ntabwo bishira aho ntibasanga turi gukora n'ubundi ntabwo imbwa zifuza ko bucya ziba zumva ko ijoro ryose ryahora ariko n'umuntu urawufite wowe cyo ni igiki ni ikigega ufite umuntu wowe cyo uhagije ni ikigega ufite bosi na nyiri ibyondo nimuceceke wowe si inzu niyo se urimo we mu kanya wumviriye mu nzu icyo ni ikinago ntabwo cyacu nuzajya cy'ibishori nashoje izindi basigaye irimo icyo ni ikinago ucukuramo ibishori reka agashyuhira nabo ku isi ngo nabo agashyuhira ujye wemera ko nyine ujye wemera ko umukire batavuga sibyo ariko nanjye mwari mwagiye hariya twe twagiye kare wowe tuba sinabaye nkubwiye babarubwira ase wavuga n'ibintu byose reba usohoye ikinywanyi wanjye use ndabigira nawe uramukurikira mu kanya oya kwaka agashyuhira ntabwo ncaguka wowe yicara aho ngaho nta kindi ngusabye subscribe on Aninoni TV, share and comment, like, ubundi dutwike start. ntabwo mbyumvise uvuze ngo iki Kora subscribe kuri Aninoni TV, share and comment, like, ubundi dutwike start.